University ya na Dorcas mundire mbobise neema neema bisobano ye ineza yini MT Swahili TV ibutsa gukora subscribe mugakora na like na share nimezaliwa katika familia atinavukiye mu muryango waruciriritse kandi usuzugurutse cyane ubuzima bukomeye nibwo nanyuzemo gusa nagerageje kwiyahura kenshi biranga iyo bakire bambonaga barabazanyaga bati akakana na kande baransetse mpinduka iciro ry'imigani ariko nabonaga byose bafite impamvu wemeye kumena amaraso yawe kubera njyewe umuntu uciriritse kandi w'umunyabyaha ati nabonye ineza yawe ineza n'urukundo byawe n'iby'agatangaza barakoze kuko amaraso yawe yancunguye ati sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani gusa warakoze ku byo wankoreye byose ineza n'urukundo byawe biratangaje barakoze ku maso yawe yancunguye sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani gusa warakoze ku byo wankoreye byose inzara inyota n'amarira ndetse n'agahinda gucirwa urubanza na benshi ibigeragezo byinshi aho niho wankuye uranzamura amateka yanjye yose byose urahindura yataba wowe nyagasani akaba yindi hehe ubu ngubu yitaba urukundo rwawe mba ndi kure cyane yitaba ineza yawe ndetse n'impuhwe zawe nyagasani mba narapfiriye mu mwijima wemeye kumena amaraso yawe kubera njyewe umuntu uciriritse kandi w'umunyabyaha ati yo mana nabonye ineza yawe neza n'urukundo byawe biratangaje warakoze kubw'amaraso yawe yancunguye
sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani. Gusa warakoze ku buryo ibyo wankoreye byose. Ineza n'urukundo byawe biratangaje. Warakoze kubwo amaraso yawe yancunguye. Sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani. Gusa warakoze kubyo wankoreye byose. Ineza n'urukundo byawe biratangaje. Warakoze kubwo amaraso yawe yancunguye. Sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani. Gusa warakoze kubyo wankoreye byose. Ineza n'urukundo byawe biratangaje. Gusa warakoze kubyo wankoreye byose. Sinzi icyo navuga imbere yawe nyagasani. Gusa warakoze kubyo wankoreye byose.